izo mbaraga zo gukunda ibyo bacu cyangwa gukora gakondo byavuye mu ishuri ry'umuziki ku Nyundo. Ngenda nkurikirana ibikorwa byabo nka Rumaga n'umuntu ukora ibintu byiza cyane. Rero yampamagaye ngo ngwino ndashaka ko dukorana, bari ibintu bimpa agaciro, bituma nanjye nkunda bya bintu nkora, nkabona ko bya bintu bifite agaciro. Hari n'abandi bantu baha ibintu byanjye nkora bakabiha agaciro. Nari mvuye mu marushanwa MTN igitego, hari telefone zajyaga zisohoka bagategura amarushanwa bazenguruka mu ntara. Nari natsinze, bampaye na telefone banayinyibiraho ngaho. Telefone bampaye bahise bayinyibiraho rwose. Amasamba n'umuntu twakuze twumva tutamuzi, twumva ibihangano bye, abantu nkeka ko bakunze umuco cyane. Bari mu bantu bafashijwe n'ibihangano bya Masamba Intore. No kuvuga ngo uyu mwaka urarangirana ni ya album, ariko tubona video zayo. Mubona video ziri kuri album kugira ngo mubashe kugenda murushaho kuyimenya no kwikunda. Hari indirimbo nziza, mugende rwose mugende muzumve ya Karigombe na featuring Bulldog na Mani Martin. Zafuze hinga mwana wanje, hinga mwana wanje. Murakoze cyane nkuko mwabyumvise ni Jabo wa Murengera Ntwari. Murengera Ntwari wa Jabo ntaramira ababishaka batabishaka bakabishaka. Nuburya nasobanuye bigembe mu rugamba rwose mu gitaramo ndurwa gitare naratamye mena rungo ndacuranga inyoho na runyana. Icyo giye mpabwa impundu n'abagore n'abagabo gasoze ndegashira irungu uruhanga rw'uruhehe muri inshuti y'abato n'umugabo w'umugore wanjye. Jabo murakoze cyane. Uri umugabo? Ndi umugabo w'umugore wanjye. Ukaba inshuti y'abato cyane uruhanga rw'uruhehe muri. Yitwa Jabo, niwe twakiriye, ni umukiriye gitananga. Urumva ko atwinjije mu gitaramo neza niba ariko navuga. Cyane ni kuri Intore dusakara mu kibuga cyane. Ego atwumvishe ariko n'indirimbo iri kuri album. Ni album yise Hinga. Hinga. Iriho Hinga. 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 Harimo iyebyiri cyangwa eshatu. Iriho indirimbo icumi zose za gakondo. Kuki iyi album hahisemo kuyita uku, kuki mu byo udusogongeje nayo wahitwumvishijeho? Album yanjye nayise Hinga. Hinga ni ikintu gikomeye, reka mbanze nyisobanureho gatoya. Ntabwo ari hinga yo guhinga. Ni hinga. Abantu benshi twagize ngo ni ugufata isuka ukajya guhinga. Oya, ni hinga. Hinga mwana wanjye, ngwino nkuganirire, ngwino nkucire ku mayange, ngwino nkubwire icyo sokuru yasize avuze, ngwino nkubwire ibyubu n'ibya kera. Impamvu nayitiriye album ni indirimbo irimo ubutumwa. Ni indirimbo irimo ubutumwa, mba ndi kugira umwana inama ngende ku buzima bw'ubu ngubu n'ubwa kera, uko twitwara ubu ngubu. Ese ubu ngubu ibihe bisigaye byarahindutse, dusigaye dukoresha ama social media, tubonaho ibintu byinshi, ugasanga turashaka kwisanisha n'ibyo bintu biri tubona ku masocial media, tugashaka kubaho ubuzima butari bwo. Rero naravuze ati ni iki nakora, n'uwe musanzu wanjye nakora nk'umuhanzi nyarwanda, ngira inama. Rero niyo mpamvu nayise Hinga. Mbagira umwana inama, mubwira ngo ino nkucire ku mayange, ntugahindane n'ibihinda. Ubwo mbese ni nk'umwira ngo egera hino mwana wanjye, ngwino nkubwire, ngwino nkucire ku mayange, ngwino nkuye inama y'ubuzima, ngwino nkwakabando k'ubuzima. Yego, ni album yumvikanaho ibihangano bya gakondo icumi, hariho n'izindi ndirimbo nyinshi nka Mumararungu, Mutoni Wacu, Inka, n'izindi muntu ariko na yari wowe, sibyo? Nazo ndi kuzibonaho. Ariko se kwisanga muri gakondo, kuki uyu munsi wavuga ngo nahisemo gukora gakondo, uyu munsi mpitamo kujya kwiga n'umuziki ku Nyundo, ariko noneho ukanaza curangaina, kuki wisanze muri gakondo? Ari abahanzi bakoze cyangwa banakora injyana avuze uti reka mba ariho nshaka gushyira imizi yanjye? Izo mbaraga zo gukunda ibyo bacu cyangwa gukora gakondo byavuye mu ishuri ry'umuziki ku Nyundo. Kuko ndabyibuka njye natangiye kuririmba kera, bya bindi by'abana nyine, ari kubivangavanga, wumva ukumva rap nibyo bintu byiza, ari nkabivanga na R&B, nkabivanga na gakondo. Noneho ngize amahirwe kujya kwiga mu ishuri ry'umuziki ku Nyundo, ikintu cya mbere batubwiye ko
ikintu tugomba kumenya wowe wowe nkawe nkawe uvuye hano ku kibuga cy'indege ugiye ku kibuga cy'indege ukambuka ukarenga Kanombe ugiye hano ukajya muri Amerika wagenda witwa nde wagenda urinde nk'umuririmbyi wabo umeze gute ntago wagenda urapanka batupake ntago aririmba nk'aba RKeri ahubwo wowe nk'umunyarwanda ikintu ubugomba kujyana ni datite yawe twebwe rero gakondo yacu rero niho hano nange nahise nkundira umwihariko wacu ndavuga why not nange nta shyira imbaraga muri gakondo nkakuza umuziki wacu none natangire kwiga inanga bitangira kwishira ugiye utangiye kwiga inanga ugerageje kuwinje muri gakondo ariko se hari abahanzi baburimo nk'umusito n'abamasamba bajire uvuga uti wenda nabo bambere rugero byo gutuma no nshira imbaraga koko mu mwimerere wanje muri gakondo urakoze cyane bari mu bantu navuga nk'inkingi ya mwamba muri gakondo kuko nibo twabyirutse dusanga bakora ibyo bintu hari byinshi twagiye tubigiraho n'ubu kandi tukibigiraho bari mu bantu batumye dukunda n'umuco wacu ku ruhande rw'abaririmbyi baririmba gakondo wakunze kenshi gukorana na Rumaga mu bisigo yagiye ashyira hanze Rumaga ni umuntu washyize irihe tafari ku muziki wawe uyu munsi uvuga uti bashyize gushyira hanze album ariko yaba ari Rumaga yaba ari Bajire na abantu nyine twabanye mvuga ngo uyu munsi hari icyo bamfashije kuba ngeze hano nkajaho urakoze cyane wenda ba benshi tumenyanye vuba si byo wenda kugenda mbabona ku ma social media wenda ba ariko ngenda nkurikirana ibikorwa byabo nka Rumaga ni umuntu ukora ibintu byiza cyane yari yampamagaye ngo ngwino ndashaka ko dukorana bari ibintu bimpa gaciro bituma nange nkunda bya bintu nkora nkabona ko bya bintu bifite agaciro hari nabandi bantu bahi ibintu byanjye nkora bakabiha agaciro ya bikantera imbaraga rero Bajire n'abantu twabyirutse tubona turi abana dukunda ibihangano byabo nubaka kanya batugira inama bakatubwira ati courage natwe nuko byatangiye ejo ni heza ariko se kwiga gucuranga inanga byarakoroheye mu minsi ya mbere yego ari ku nyundo ari ku masomo byarakoroheye ku buryo cy'umunsi umuntu dukurikiye mu kiganiro avuga uti nange wende cyicuranyisho na hagifata amezi nk'atatu nkaba nabimenye urakoze cyane ntago biba byoroshye ariko iyo bavuze ngo kwiga nyine uburi ku ishuri ubugomba kwiga ugashyiramo imbaraga bura ni ikintu cyose iyo ugishyize mu mwati ugikunda iyo wamaze gukunda ikintu ugiha n'umwanya wawe iyo wagihaye umwanya rero nacyo kiragukundira kikakwiha ntago navuga ngo rero ngo umuntu wenda ngo bitewe n'ukuntu ukunda icyo kintu n'umwanya wagihaye byanga bikundura kimenye nanjye ntago ndakimenye ndacyari kwiga ndacyavumbura ndacyari kwiga rwose nako nako nabimenye kujya kwiga umuziki urumva wigaye nabandi ariko uhitamo kujya kwiga umuziki cyari igitekerezo ubwawe wiyemeje muri famiye bahise bakumva uyu muso no bari no kundo ukora gakondo bakavuga ati wow icyo twashyikiye umwana wacu guko yabashije kukigeraho byari byoroshye urakoze cyane ndabyibuka njya menya amakuru yo kujya kwiga umuziki nari mvuye mu marushanwa sinzi niba nabivuga nta kibazo nari mvuye mu marushanwa MTN igitegura ari telefone zajyaga zisohoka bagategura amarushanwa bazenguruka mu ntara bari kuyamamaza nta telefone yabaga igezweho noneho habaga bari nk'abana nyine bagomba kuririmba bafite impano rero nari nararirimbye na mu ntara y'Amajyepfo Nyanza narabaye wa mbere ngera ku rwego rw'igihugu sinzi ukuntu twavuye finali rero bahita bambwira umuntu umwe ukoramo muri MTN nambwira ngo ese wagiye kwiga ko ari amarushanwa ari kuba wagiye gukora amarushanwa ukajya kwiga umuziki nawe ko twumva bibashije wari watsinze se nari natsinze bampaye na telefone banayinyibiraho ngaho telefone bampaye bahise bayinyibiraho rwose waratsinze amarushanwa ya MTN yego nari nayatsinze kuririmba yarebereye yari yabereye ibutare wanatsinze na telefone ifite yawe cyane nyifite rwose nyivaho bahita bayinyiba so rero nagiye hari hasigaye Musanze amajonje arasigaye Musanze njyayo ari umuntu wampaye lift angezayo ndamushimira cyane ngere wasanga hasigaye abantu babiri mitambwira Kerema niwe muntu nabonagamo nzi kubera ko we twari dusanzwe tumuze nk'umu producer baranyanditse arambwira ati rimba twumva mba ndaririmbye baranyanditse mitangenda ngira amahirwe ndatsinda babaramfashe njya ku ishuri rero urumva ndiga nibwo byari bigitangira ntago abantu babyumvaga ku buryo ngo umuntu ajya kwiga umuziki ntago babyumvaga nyine kwavuga ati nubwo ni muri ni gihe ki ni muri 2014 2014 ndi muri promotion ya mbere twarangije 2016
ntago babyumvaga n'inshuti zanjye bakavuga ati ntago ibyo bintu nyine abantu ntago urumva nibwo ishuri mu Rwanda rya rifunguye rya mbere ntago bumvaga uburyo umuntu nyine yajya kwiga umuziki icyo kintu kikazakugirira umumaro kikagutunga ariko bajye babyumvaga cye gake babona ahantu nagiye kuririmba amakonseri nagiyemo nagiye muri presidence ndi kuririmba babona nice imbere ya president bakavuga babona utuvideo bakavuga ngo dere wa mwana wo kwa runaka bakavuga ati bya bintu burya ni sawa natije aya marushonwa ya Yemtene waruvuze yihuye niyo umuntu yavuga ko yagufungura amarembo kubera ko wahuye n'umuntu wabuga ati ko umuntu ntago nari kumenya ntago nari kumenya ko urumva nge ntago nagira ga telefone ngo mvuge ngo ndi kumenya ibintu bibera mu gihugu nta telefone nagiraga uwo muntu no kuvuga ngo wampa wambwiye ibyo bintu niyo umuntu wamfunguriye imiryango yanjye uramwibuka se cyane bamwita kamango Ache mnamitene sizi niba gikoraho ariko ndamwibuka gutya rwose kuyitabira se ayo murashonga ya MTN ibyo byaje gute nibi numva gushaka ku ntabana mishuti zawe bakubwiye ati hari competition zimo zabaza ya MTN urazitabira uratsinda iyo wayisanzemo gute ayahe ayo ngo ya MTN no kuvuga ngo ya MTN yo nari mbimenyereye nari nsanzwe mbijyamo nari nsanzwe njya mu marushanwa no kuvuga ngo iyo bazaga mu rugo ni Nyanza iyo bazaga mu majyepfo Nyanza hari abantu nyine babwiraga nk'abantu baho hafi bakora muri MTN zaho ngaho bakambwira babaga banzi nabago ndaho ngo ndu mwana w'imihanda aho ngaho bakavuga ati MTN iraje gutyo wenda nkaza nkatsinda nkahi Nyanza rimwe na rimwe nkavira maho ngaho bakama nk'umupira cyangwa utundi duhembo turi aho ngaho nyine babaga bazi ko nimba baje ngomba kuba mpari wize umuziki yako noneho igihe kirageze urasoje uhisanze no ku isoko utangiye gukora umuziki uri ku ishuri warufite intego yo kuzasoza amasomo uhita winjira mu muziki umwe musi nkuko turi kubona kuko arababi arabasoza nibahita binjira mu muziki abo nawe urabazi hanyuma n'abasoza kamara umwaka umwe ibiri akitegura akazi wowe wahise utangira urakoze cyane ntago nahise ntangira uri umuziki ni ikintu gikomeye cyane umuziki usaba ibintu byinshi bitandukanye bisaba kuzukiga icyo kibuga urumva nari mvuye ku ishuri imyaka hafi ne ikigali nta muntu tuzane nta munyamakuru tuziranye aba producer nuko no kuvuga ngo nyine urabanza ukiga ikibugo ukamenya ngo nzaca hehe niyo mpamvu bura kenshi ubona abantu ariko twebwe ukiva ku ishuri tuvuga ati karafashwe ngiye kuba umustari bo byarangiye urikumva harabandi bantu sanze mu kibuga ari mikorere ruhasanze rero nk'ibintu bo bawumva wakagombye gukora ni mikorere ruhasanze ugasanga ntibihuru kuvuga ati ahubwo reka mbanze niga ikibuga mbanze ngendere kuri reva abandi bari kugenderaho noneho byibuze ibyo bindi byanjye natekerezaga bizabone kuza nanjye naramaze gufata iki icyo kibuga naramaze kukimenyera rero ntago nahise nkora ariko 2019 nibwo nakoze indirimbo ya mbere mbona ntago mbona nta kintu bitanze kuberako ni bimwe nakubwiraga nta muntu nari nziranye nawe nta munyamakuru nari nziranye na mvuge ngo namuhe indirimbo yanjye cyangwa namugana nkamubwira ngo mpi kiganiro mbona birakomenda avuga ahubwo reka mbanze nicare niga ikibuga menyane n'abantu niga isoko nyine menya abantu baho hantu nyine baho hantu nisanze ubwo rero natangiye gutegura iyi album yanjye ni gake cyane uzumva umuhanzi yashyize hanze album abure wenda nk'indirimbo ye bwite cyangwa se indirimbo ifite true story wenda bijyanye n'ubuzima abanamo n'abandi bantu izi ndirimbo zose uko ari 10 ku album yawe tukavuga ko na ndirimbo ni kuvugaho cyangwa ivuga ku nshuti yawe uvuga uti iyi ndirimbo nayanditse kubera kanaka cyangwa kubera gye hari ziriho zigeze ziriho zigeze ziriho hariho nk'iyihe ikuvugaho cyangwa ibagundi mu rwandiko ivuga kuri wowe n'umukunzi wawe n'umuntu w'inshuti yanjye aba yarakundanye n'umukobwa then umukobwa baba mu buzima buciriritse kwa ukuntu noneho umukobwa umutipe akamufasha kwiga mukamufasha utuntu twose akazamuka akamushingira imikorere agakora akazamuka noneho nyuma akazirotrova wa mukobwa ari kumuha invitation y'ubukwe bwe kandi we yari amusezeranije ko ari we muntu we bakunda bamaranye n'igihe kinini cyane ni inkuru yabayeho cyangwa ni inkuru yabayeho ku muntu w'inshuti yanjye arayumva ku muntu w'inshuti yanjye wahaye indi ndirimbo indiriho ivuga ku nshuti cyangwa kuri ni ihe ni yitwa ikibuzabwenge ko nagukunze cyane nkakwimariramo wese ikibuza bwenge nsigiye nde nabyo nayijya kumera nk'iyo ngiyo yindi ho habaye miki ni histori zimwe nyine barakuranye ari abana baga kumwe abana bakuranye nyine bakina iby'abana ndagukunda n'uri barakura bikaza kugera bika
bikaba true story nyine bagakundana biri official nawe akaza kugera igihe nyuma akajya kwiga barabana oya nago babana ajya igihe akajya kwiga hanze none agahita ashakira uyu muntu kandi wa wundi we yari yaramutegereje yaranze gushaka kugira ngo azaze babane kwagira ngo ni wowe aya nagari ngiye yego mishishije harimo n'izindi z'urukundo harimo iz'urukundo ubundi ziri mu ma step nkata tajya atandukanye ku rukundo ivuga ku rukundo zisengeza urukundo izivuga kuri story namaze kuvugaho ku buzima busanzwe n'indi yitwa inka ivuga ku bintu byanye ni nk'umuco wacu ivuga ye yiyi reka mbabwire yemwe none reka mbabwire inka ndazikunda zirara kwibuga nkarara ku myugariro urumva ni bisingizo by'inka tuvuga arimo parti nk'eshatu zivuga ku bintu bitandukanye mu minsi ishize wari muri konseri ya Masamba nawe n'umuhanzi wa gakondo maze imyaka 40 mu muziki kandi nawe ukora gakondo ni konseri kuri wowe yaguhaye iheshusho n'umuhanzi wa gakondo n'umuhanzi ufata gute urakoze cyane ni konseri yagenze neza ku giti cyanjye giti cyanjye yagenze neza Masamba n'umuntu twakuze twumva tutamuzi twumva ibihangano bye abantu nkeka ko bakunze umuco cyane bari mu bantu bafashijwe n'ibihangano bya Masamba intore so rero indirimbo ze zose twakuze twumva yaraziturimba ziturimbira neza ikintu nakunze muri konsere wendi ikintu nakunze cyane nkunda kuvuga ni time management y'igitaramo kuko cyari kimeze yego wenda ntabyera ngo de harabona umvise barekarama ngo nyine ntabyabura ntago byabura ariko ikintu nakunze n'uburyo cyari giteguye tumenyere kubundi bitaramo nimba bavuze ngo sambira igitaramo kiraba gitangiye ewana abantu baza saa 11 baza umuntu yaje saa 11 bavuze ko igitaramo gitangira saa 1 akageza saa 3 n'igice atarabona umuhanzi agiye kuri stage iki ibyo rero biri mu bintu nabakundiye ayo makosa barayakosoye umuhanzi wa mbere sambira yamaze kugera kuri stage ari yaratangiye kuririmba msakajyaho ntatinda yagahita hamagara umuhanzi undi akaza rero Masamba araza bibagahebuzo ewana adukubita show imbaraga yatangiranye nizo yasozanyije abantu bahagaze ku buryo no nyina ntago twashakaga gutaha twari dukikene kumva za ndirimbo za Kanjogera ntiyaziririmbye urumva twari tukintu nyote kumva za ndirimbo ze zo rwose igitaramo cye kuri ngewe rwose cyagenze neza yego ushize anza album ya mbere umuntu yakitegase mu mezi ari imbere umwaka uri imbere nizihe gahunda ufite nka Jabo uvuga uti ndashaka gukora umuziki wa gakondo nta album yangire hanze umuntu yajyanza kwimva ndumva ari kuri Spotify kuri YouTube hose umuntu ayumva yego YouTube ni Jabo gakondo yego hose umuntu ayumva umuntu yakitega ko mu myaka 2 cyangwa 3 iri imbere ushaka kuba uri umuhanzi uhagaze ute byanye na gakondo urakoze cyane na nkuko bivuze naso ya album ndi kugenda none nkora ama video ari ya audio ari kuri yo album ndi kugenda nkora video imwe imwe uyu munsi ni hari nakoze iyo nitire album hinga niyo ndi naje kuvugaho hano naje kubwira abanyarwanda mugende mu supporting mu nshyigikire muirebe ni Jabo gakondo kuri YouTube mu mpe comment mumbwire uko mwabibonye uyu mwaka ndashaka ko urangira nkozeho byibuze video enye kuri album ntago birangiye ibihangano birahari natangiye gukora gutegura indi album nshobora kuzasohora mu kwezi kwa gatandatu kuri ya mwaka ariko muri uko kwezi kwa gatandatu ntago nzaba nicye nzabasohora nk'indi ndirimbo imwe imwe ngenda no kuvuga ngo uyu mwaka urarangirana ni album ariko tubona video zayo mubona video ziri kuri album kugira ngo mubashe kugenda murushaho kuyimenya no kwikunda hari indirimbo nziza mugende muzumve ese Jabo hari nk'indirimbo zagiye hanze cyangwa se filimi waba waracuranzemo inango umunsi uvuga uti irandimbo nashyizemo akantu kanjye urakoze cyane sinzi ukuntu ahubwo ubitekereje hari filimi ziri gukorwa muzana zibona zizajya kuri Netflix ariko byo byose watubwiye uti nakoranye na kanaka kuri filimi ye izajya kuri Netflix ninkiteka niba utarabyira ariko ne ubu nabivuga subura nabivuga umufana w'isugira amaze bata ha reka nzara iyo filimi yacuranze ubwo reka filimi ibanze isohoke sinzi barabonye amafoto na postings ejo bundi amafoto na post nzeje mu ndi kumwe na Makare Makare Fox yego wari kumwe na nde ndi kumwe na Makare Fox na ba Dawidi
Dawidi bavuza saxophone. Iyo ni filimi iteye ubwoba y'umunyarwanda n'umunyarwanda. N'umunyarwanda. Yego. Hari nindi izasohokamo hinga. Indirimbo yumvikanamo intanga yayo. Yumvikana intanga yayo n'amajwi yanjye. Bayishyizemo muri iyo filimi. Nayo ni y'umunyarwanda. Nayo ni y'umunyarwanda, ni umunyarwanda w'umustari kabisa ukomeye cyane. Yego. Ni filimi se ubona ko zajyanze muri uyu mwaka izo zose uvuga ko zajyanze cyane rwose zizajyanze muri uyu mwaka. Hari indirimbo se zo zagiye hanze none uyu munsi uvuga ngo nagize muri hari nacuranze minanga. Indirimbo. Cyangwa ibisigo. Cyane zirahari bya Karigombe na featuring Bulldog. Featuring Bulldog indi nindera. Ndumva ari Karigombe twakoranye. Ni Karigombe ndumva ariyo ndi kwibuka twakoranye ku ndirimbo ye na Bulldog na Mani Martin. Na Mani Martin. Yego ubwo nizo filime nazo tuzitega muri uyu mwaka. Cyane. Ubwo ni iza bandeze? Oya. Reka tuzitegereze twari kumwe na Jabo afite album hanze iriho indirimbo 10. Nyaboneka mu mushyigikire mujye kuri social media platforms zitandukanye urebeho album yumve. Ariko naravuga ko mezi ane ari imbere tutangira kubona video enye kuri iyo album. Tano kenshi umanza kwa album. Oya nagara amezi ane. Arya dusigaje dusigaje amezi ane ngo umwaka urangiye. Yego tuzabonamo nka video nk'eshatu. Zizasozanya ni ya album mu buryo bwo gupromoting album. Album nese mu kwezi kwa 11. Nanubaka kanya ndacyarwana no gukora promotion. Bura ntaga nanabwire nakana abantu buri umuntu yasohoye album ubugomba kuipromotinga uko ushoboye ntagari uyizana ngo uyitereka aho ngaho gusa. Yego. Jabo turasoje ariko nimba ari nk'ubutumwa ushaka kugenera abafana umwanya ni wawe hanyuma tukagushimira kuba wadutaramiye. Murakoze cyane. Icyo nabashimira banyeretse urukundo banyakiriye neza nkiza n'ubu ngo baracyabinyereka mukomeze mukigikire mujye kuri Instagram ni Jabo official mu following mu mpibitekerezo mumbwire mukore subscribe kuri YouTube channel yanjye ni Jabo Gakondo dutarame cyane ibintu bicike. Jabo wakoze cyane namwe murakoze cyane Imana ubahe umugisha inyarwanda turabakunda cyane turabafana.